Pe, ko ubundi uru rugabo nzi ibyo ruzazana. Mama, wiriwe? Mama. Ibi ntakwirirwa, ishyano ricitse umurizo, ijuru riratugwiriye. Yesu mwana. Mama, wabaye iki? Mama, wabaye iki? Ngira gutya mbona abashinzwe umutekano baraje bahita bamwambika amapingu baramutwara. Inde mama, inde? Iri shyano ndaizimana ndazibarwa nzerekezayo koko nanjye. Mama, inde? Papa wawe yewe. Uzi ko ngore wafashe Beni ku ngufu. Uyu mugabo aranshebeje mana yanjye, ubu yamburanye iki koko? Kujya gufata umwana w'uruhinja koko ku ngufu ryasinda rye. Mana yanjye we, ubu ndabigenza nte? Mama, papa bamuwe mana we. Nese mama nibyo cyangwa bari kumubeshyera? Baracyari mu iperereza, ariko ubwo urumva niba ari we baje bagasohora hano bakamutwara baramukeka. Ngiye kubona mbona abantu bambaye amajire baraje bamwambitse ipingu baramutwaye. Mama, turashize. Si koko mama, ni gute koko wazanye uriya mugabo muri runo rugo? Ninde wamukuye? Erega mbere ntawe umenya umutima w'umuntu. Nta mugabo nabonaga ari umugabo w'umwana mwiza. Nabonaga ari umuntu wamfasha urugendo muri ubu buzima. Burya koko inzira ntibwira umugenzi. Nanjye ntabwo nari nzi ko afite umutima wa kinyamaswa. Iyo tubimenya ko ari ibingibi bazadukoramo, amafaranga ye yari kuyagumana. Yari kuyagumana rwose. Buri kimwe cyose yadufashije amafaranga ntahurira n'ubuzima. Ahubwo tukabaho mu buzima twe turimo bubi cyane, ariko dufite amahoro. Twe tumenyereze, twari tubaye iki? Soma, ubu kiriya kigabo kiramutse cyaranteye nk'indwara. Oya, oya. Zandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Oya, iby'indwara byo mbe ni mwana wanjye. Oya, iby'indwara byo ntabyo, reka tuvuge ngo ntabyo. Ese abaganga bakubwiye ko meze neza? Reka dutegereze iriya miti turebe. Mwarega amaze no kurambirwa kuyinywa buri munsi, ni myinshi. Oya, wirambirwa mwana wawe, wirambirwa, hari ikiri kugufasha. Yakaruma n'ibyo byose bibaye byarabaye. Wirambirwa kandi ugiye neza. Nsi ntabwo ntwite. Oya, oya, ibyo ntabirimo. Byose abaganga barabinkoreye. Iriya miti nicyo bayiguhereye nyine. Ntabwo nyine ugomba kuyifata neza. Naho iby'uburwayi byo ntukanabitekereze. Kuki ibi byose bitubaho? Tuba twibereye mu mahoro, yego twari dukennye, ariko nibura ntabwo twajyaga turira ngo turizwe n'ubukene bwacu. None ubu ngubu twirukanye byinshi, wa mugani ngo wirukanya byinshi ukabona duke wari ufite. None n'amahoro twari dufite aka kanya ntayahari. Mama, ndumva ameze nk'uri kurota. Ntabwo ari inzozi yewe nibyo. Baba tata. Barantengushye, barambabaje. Komera mwana wanjye, komera, nanjye ntabwo norohewe. Barambabaje mama. Noneho inkuru igiye gusakara ahantu hose, bigende ku mbuga nkoranyambaga, abaturanyi bagiye gutangira bampamagare bambaza ibintu nk'aho mba najyanye nawe. Ningwa bamwe ngo papa afite ikibazo, biriya bintu bye byo kwirwanywa inzoga. Ubu mama muzi ikintu ngubu kimbabaje. Ariko reka mbanze nkubaze, ubundi papa wawe na Beni bari baziranye? Nanjye nicyo nari ngiye kukubaza. Nanjye ndi kwibaza ukuntu Beni yahuye na papa wanjye. Reka dukurikirane iperereza, tuzabanze tumenye icyo rizavuga. Byari byo byose bazamujyana mu rukiko avuga. Barambabaje. Ntabwo nakumva ukuntu Beni ahemukiwe na papa wanjye, n'ukuntu Beni ari inshuti yanjye, n'ukuntu Beni amfasha. Ihangane mwana wawe, ihangane, komera. Cyangwa reka nkubwire kari agakobwa mugendana n'ubundi wasanga kari gasanzwe ari mama nawe ntukiri inshuti. Yaba umwana w'umukobwa ungana kuri ahura he n'umusaza ajya mu kabara ngo inzoga. Njyewe nta nubwo ndimo ndumva ukuntu bino bintu byaje. Bahuriye yamusanze iwabo, yamutwaye mu modoka, byagenze gute? Ibintu rwose numva bikiroro. Mama nzareba gute Beni mu maso? Nose niwe wamufashe? Ni papa wanjye, wabimutumye ko ari ishyano ryaguye, ubu natwe ko twagwishije ishyano. Kugera aho afata abana b'abandi ku ngufu. Ihangane mwana, ihangane kuko nta ruhare wabigizemo se ubu. Ariko ma, wibuke ko ari wowe wateye nanone uri mu bantu ba nyirabayazana ku bibazo dufite. Mbabarire kuba mbikubwiye, nawe ufitemo uruhare nyine, ufite amakosa. Iyo utazana kiriya kigabo muri runo rugo uvuga ngo ni inshuti yawe, ngo muraziranye kuva kera, ntabwo ibi byose biba byaranambayeho. Ariko Beni, ndakwinginze kandi ndakwinginze pe, ntabwo ari njye mubyeyi wifuza ibi ku mwana we. Mbabarira, mbabarira, ngusabye imbabazi nk'umwana wanjye. Mbabarira, ndakwinginze Beni. Nanjye iyo mbimenye ntabwo uriya mugabo ugaruka mu buzima bwanjye. Mbabara ntukajye wumva ko ari njye watumye uburibwe urimo, ari njye wabuguteye. Beni, nababara byikubye ubaye wicara ukumva ko ari njye mubyeyi wifuriza umwana w'ikintu kibi. Nababara byiteka, ntabwo nazibabarira. Nyine wenda ntabwo wakinyifurije, ariko nyine wamuzanye mu buzima bwacu umbwira ngo inshuti yawe ya kera, ubwo se tuvuge ko yari yarahindutse kera ari umwana mwiza? Erega nta muntu wikururira ibibi abizi, nta muntu wikururira ishyano rireba. Nanjye naratunguwe. Nawe iyo ubimenya ntabwo bituma agaruka mu buzima bwacu. Mbabarira rero Beni mwana wanjye, ndakwinginze ntukambone nk'umuntu mubi. Ma, karame. Jya kwa Beni. Gukora iki? Mama, ukuri nabuze amahoro. Urashaka ko abo bagabo ba nyina nawe bazagufata ku ngufu? Buriya mama Beni aranyeneye ni ukuri. Araguhamagaye se? Ntago ampamagaye, ariko mama urabizi Beni ni njye nshuti afite, kandi ikindi ibyamubayeho ni papa wacu wabikoze. Mama mbabarira, njyewe ni ukuri basi mbe muri hafi muri ibi bihe. Hanyuma nugenda bakakwihimuraho. Ubwo urumva siko yarakoze ibintu byiza ku buryo ugenda ukajya kwirendekeza aho ngaho mu maso y'abanzi. Ese buriya ugira ngo baragukunze? We ntabwo mva ibintu siko yakoze. Mama ntabwo ibyo ngiye mbyita, nibashaka bankubite, ariko njye ndaba hafi Beni. Buriya nyina wa Beni arakwishimiye se? Namenya ko uri umwana uriya mugabo. Mama mbabarira ngende, ndumva nta n'ubusobanuro mfite. Mbabarira utaneza ibibazo. Mama ihangane. Ibaze nk'ubu bampamagaye ngo ninze mfate umurambo w'umwana wanjye bakwishe. Ntacyo. Hako wajya umenya urugo rw'abantu mufitanye ibibazo. Ko mama uri kumva basi ukuntu Beni amerewe. None urumva kwishimiye yarangijwe na so. Makangende. Mama ihangane, byose ubyirengagize, iby'uko ari papa, ibyo Mama please. Divi, nagusezeranyije ko nta kintu wansaba ngo nyikwime ngifite. Ariko ufite impungenge mwana we. Ni ukuri ndumva nguhangayikiye. Ndumva nugenda nawe uri buhure n'ibibazo. Ma nta kintu mba ni ukuri, ngende kubyiyumvamo ko nta kintu ndi bube. Yengeye kumuba hafi nk'inshuti. Ngaho genda ariko wirinde. Nta kintu akoze, ndatebuka. Ntukambone nk'umuntu wababaza umwana we, kuko kugeza ubu ndababaye kubw'umwana wanjye. Njyewe buriya numva uriya mugabo Nanamurya n'amenyo. Ajya ngo amahembe abaho n'uwayama nayamuterereza. Kugira ngo abone uburibwe yaduteye muri ubu rugo. Kandi reka nkubwire amarira turi kurira azamugenda ku bitugu paka. Ndakeka nawe ubaho hari ntatuje kandi biriya bintu azabiryozwa. Ntabwo bizamugwa amahoro. Ntabwo bizamugwa amahoro. Niba nawe ari kurya ari guseka, ushobora guseka uyu munsi ariko ejo ntabwo uzongera guseka. Niba ari kurya, ushobora kurya ibyanone ejo ntabwo uzabirya. Kandi nzagerageza buryo ki ku buryo uzabona ko naguhoreye nka mama wawe. Twiyakire nyine. Reka nanjye ku muhanda. Mama nsigaye hano. Iyi ndayitanze. Ahubwo nkuzanire iki? Ushaka iki? Nta kintu na kimwe nshaka mama, mbabarira. Nshatse nkagira akantu nkuzana ko. Kumva nshaka kuba niturije, genda ariko uhituze. Ndabanguka sibyo? Ndaje. Ndabanguka. Ninde injira? Eyo. Wawe James. Karibu. Amakuru y'imezi. Neza. Ndashima Imana. Hanyuma se amakuru ndimo ndumva niyo byagenze bite? Sha James ishyano ryacitse umurizo pe. Kujyana bamufunze. Sha bamutwaye. Ariko bamutwaye intambike sinzi niba kiriho sinabizi. Ngiye ikibazo nyine mfite ni ibyanyabyo nyine yafashe umwana ku ngufu. Wa mugabo se ko ntajyana nawe akaba ari inshuti yawe mugendana, ariko si undi James. Kuki utagiriye cyane inama koko? Akarinda ubwo yishora mu bintu by'ibyaha nka biriya, icyaha gihanirwa imyaka irenze 25. Oya none se byanyabyo se yafashe. Ariko se mwari mwiriranywe. Reka njye ndakibaza niba yabikora kuko akunda abizi ko cyane ibyo bintu atabikora. Shabo cyane ubanza baramuroze ntabwo ari muzima. Ariko cyane aramaze iminsi afite ikibazo byo. Najyaga mubuza inzoga yaramaze iminsi yitwara nabi. Rero nuko ibibazo byanjye mba nabyihereranye. Ariko cyane yarananiye. Bucyane yigize igiharamagara naha mu rugo ubusanga nanjye ubwanjye ashaka kumfata ku ngufu. Asundi dogiti. Urumva bucyana ajya gufata umwana ku ngufu, we urumva nta makosa ufite. Amakosa yahe? Kongo nyine nta kibazo gihari. Babarashamba none yajya gufata umuntu badasanzwe baziranye. Ngiye biriya bintu ngiye nta nubwo ndumva ko ari no kumufata ku ngufu. Ariko ndashaka kumenya niba uwo mwana ahubwo yujuje imyaka y'ubukure. Amakuru se ari kuri polisi ntayahembwa n'umwe. Bigeze batuma nanamukurikira. Bigeze banatuma mukurikira ko bambwiye ngo nisubire mu rugo ngo nzaba mbimenye ngo baracyari mu iperereza, ariko bamutwaye nyine bamwambitse ipingu bamutwaye nabi, ubona kigenda gikama byise nk'umugabo wariye ibiryo by'umwana, mbese ubwe kumureba mu maso icyaha kiramuhama. Bene bitese umeze ute? Cyane bisanzwe. Ntangiye kwiyakira none mukirira. Usigaye uvuga gake. Umeze ute se? Mama sare wenyine? Ntabwo mbizi pe. Ese wariye? Mama bansigiye ibyo kurya kubera byananiye pe. Se Beni ko biriya bintu biba byarabaye umunsi umwe, ko mbizi ko wenda utari kubabara, ahubwo nyine ni ibintu biba biri mu mutwe wawe ukumva urihebye, wabigabanyije koko ugatuza ukumva ko ubuzima bukomeje, ukumva ko ntabwo biravugaga ngo wabaye umugore, ntabwo wigeze uba umugore. Nese ufite umwana wagize Imana ntiwatwaye inda, nta kindi kibazo wagize, biriya nyine ni ibibazo biba mu buzima. Shadivi bibaye ko biba bigoye kubyakira ni ukuri. Ndabyumva. Ntabwo nabura kubitekereza. Ubundi si ujya ku muhanda? Divina nubwo natungukayo. Kahibaza. Shaho abantu bose bakavuga n'abana batoya nduta ngo dore wa mukobwa, dore wa mukobwa. Shira ukwiye kujya hanze. Ibira kankwe nk'urugero. Ntujya ubona kaze nk'urugero. Reba nk'umusitari wapfuye. Turarira tukababara ariko nyuma y'iminsi biba bimeze nk'aho twabyibagiwe. Rero kuba wajya hanze abantu bakavuga nta n'icyumweru cyashira. Ukabona nyine n'ubundi ni ubuzima busanzwe nta kibazo. Nukuri ntabwo binyoroheye pe, ntabwo ndiyakira. Shira nyine ugomba gutangira kujya ujya hanze. Nk'umama we niwe wigira ku muhanda agiye nko guhaha ugasohoka ukagenda ukagira utuntu ugura nyine bisanzwe nk'uko wari ubayeho. Divi biragoye pe, biragoye ko no ku ishuri ndumva ntazasubira. Tangira ukagaruka no ku ishuri ukaza ukiga nk'ubu tugeze twiga. Jya wiyigira njyewe nta nubwo nzagaruka. Kuki? Rero ngewe buriya Bucyana naramwiyamye nyamara Bucyana urugo uzaruhakura imbwa yiruka. Yanga kunyumva. Ariko rero burya n'abagore b'indaya nabo bazajya bakururira abana babo ibibazo. Bucyana yinjiye rero arugakurikiye nyina. Hasanze umukobwa w'inkumi nyine ntabwo urabyumva irari ryaramunaniye. Ariko ngewe buri hari igihe mbona urabizi abakobwa b'iki gihe kwe kuntu baba bashaka udufaranga twa hato na hato kubera gukunda utuntu nyine dushashagirana. Bucyana se n'umusambagira buriya yamuhana. Uzi ko uru rugo atakiruhahamo. Uzi ko uru rugo yimye umwana minerivare. Uzi ko uru rugo nta gitenge cyemeruka ibintu byose mbyimenyera. Umwana iyo musabye amafaranga yo kwisukisha ahita avuga ngo arama yo kujya kwiyogoshesha. Bucyana mana yanjye. Mbese simbizi. Buriya rero ntibinagutungura ushobora no gusanga abaye umwere. Bibaho rwose ugasanga umuntu bamuketse cyangwa agakobwa kamubeshyeye bitewe n'icyo baba. Reka nkubwire imyitwarire ya Bucyana. Mu mezi angahe yashize yarahindutse pe. Kandi n'ukuntu bamutwaye, ukuntu yagiye andeba, babonaga icyaha kimuhama. Ese ko wagira ngo nawe urimo uramushinja nkaho? Ntamushinja. Bucyana uru rugo ameze nk'uwarutaye. Ikigaragara cyo nuko n'ubundi mwari mumaze iminsi mutabanye neza. Ariko hejuru y'amafuti umuntu aragenda ntataye. Umva aba bagore b'ibizungerezi mawe ngo yinjiye. Ese nubwo nshaje ubu nari mutwaye iki? Sinzi ahubwo genda ukurikirane ibyo ngibyo ubwo uraza umbwire njye nabonye bambujije kumugenda inyuma simbizi. Nyine ikibazo ndamenya mushakira wenda nko kuri station. Genda nabonye bamutwara ndabaze mumutwaye he mugemurire ngo ibyo byihorere ntibikureba ngo bari mu maboko y'ubuyobozi. Nuko bambwiye. Ubwo rero ugenda upereze dore ni inshuti yawe ubwo n'amafuti murayahwanyije simbizi. Oya kame mugena. Kugeza ubu ngubu ngewe abantu bose bagendana nawe cyane mbafata nk'abanyamafuti. Mufite ikigare cy'abagabo b'ibigoryi batajya biyubaha batazi agaciro k'imiryango baba barashatse. Wasanga nawe n'ibyawe nawe umuntu azayemerera. Oya kame murumva ngewe ntabwo meze gutyo. Kandi buriya nanjye Bucyana najyaga anyuzamo nyine nkamukebura nubwo byagenze kuriya. Mukurikirane rero ugende dore umugabo mugenzi we ugende umenye iyo bamujyanye gusaza ubimbwira nanjye ntabwo ndi bumwirukanka inyuma pe. Okay. Ntacyo wenda kangende mbaririze numva ibyo ari byo. Ubwo urambwira aho mubonera uraza cyangwa telefone. Sasa wirirwe kandi ukomeze wihangane. Nuko wavukiye kurura nta ruhuka nyine. Ihangane. Sanga n'igihe kiruhuka. Ngwiki. Shajya wiga pe. Ugomba kugaruka ku ishuri. Ngiye niba ari n'ibinzanza nce hano ngutware. Oya, ntabwo ugomba guhora ubusura ntazahora gutya ubuzima bukamera gutya. Nzajya kwiga bino bintu ntibinshira mu mutwe. Ese bizagushiramo udasohoka ngo ujye hanze. Ugomba kujya hanze ugahura n'abantu tukaganira, tugasohoka, nashaka kwambwira nkagenda tukajya muri siporo gake gake bizagenda bishira. Divi, ndakubwiye nzongera kuva muri uru rugo abantu bose baribagiye inkuru yanjye. Ndumva bitoroshye disi. Disi mba numva nguhangayikiye, mba numva njya ndyama nkumva nyine mbuze amahoro, nkumva ndihebye, nkibaza ati ubu ngubu umeze ute, nkumva nabwira mama nyine akamushya nkaza basi tukararana tukaba turi kumwe. Nibura nyine ubu umeze neza kubera ko ni inshuti nyine mfite nsura kuva bino bintu byambaho. Nayo umuntu nyine wenyine undi hafi pe, abandi si banshaka no kubabona. Ndakumva gusa nyine byumva ko turi kumwe, wumve ko ni inshuti yawe, wumve nyine ko mfite mu buzima bwawe kandi uko uba uri kwiyumva mba ndi kubyumva pe. Ikintu kimbabaza ni ikintu kinambuza amahoro Beni. Nkumva mbuza amahoro, nkumva nanjye ndiyanze, nkumva ababyeyi banjye ndabanze, nkumva shirinzwe, numva nyine mba mfite ubwoba nikanga. Ubwoba bw'iki se kandi? Beni, ikintu kimbabaza ni uko papa wanjye ari gukorera bino bintu. Ngo papa wande? Divi, uvuze? Oya. Ndi kurota cyangwa ni ibitekerezo mfite? Uvuze papa wawe, umwana w'umugome gusa. Divi, mbabarira usohoke muri iyi nzu.